Спасибо большое. Большое спасибо. Уважаемые дамы и господа. Uburengerezuba buri gukoloniza igihugu cya Ukraine, bari kwigisha amacakubiri n'urwango n'izindi ngengabitekerezo zose zigamije kubangamira Abarusiya. Bari gushaka kubaka ibigo bya gisirikare bigamije kubangamira Uburusiya, ariko ntacyo bizatanga. Ukuri kuri ku ruhande rwacu, tuzatsinda intambara izarangira ari twe batsinze, nta n'umwe uzigera uduhagarika. Ndabizi ko twaciye mu bikomeye, ariko ndagira ngo abaturage b'Uburusiya mwese aho muri muzamure kirahure, dusome ku muvinyo twishimira ibyo twagezeho. Ayo namwe mu magambo Perezida Vladimir Vladimirovich Putin y'igihugu cy'Uburusiya yavuze uyu munsi ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 ku mwaka 2024. Ntabwo ari umunsi usanzwe wo kubitekereza, ni umunsi wiswe Reunification Day mu gihugu cy'Uburusiya, cyangwa se umunsi wo kongera kunga ubumwe. Uyu munsi wakomotse mu myaka ibiri iheruka, ndetse n'ubwa kabiri bari kuwizihiza. Umunsi bizihizaho intsinzi y'Uburusiya mu buryo bwashoboye kwiyomekaho ubutaka bwo mu gace ka Zaporozhye ndetse na Kherson, utibagiwe n'intara ebyiri za Donetsk ndetse na Luhansk, intara Uburusiya bwo bwita ibihugu byigenga. Mu kwizihiza uyu munsi rero, hari amagambo akomeye agomba kuvugwa n'umuntu ukomeye kurusha abandi mu gihugu cy'Uburusiya, nta wundi ni Vladimir Putin. Bijya gutangira ubwo igihugu cy'Uburusiya cyasuzaga intambara kuri Ukraine ku itariki 24 z'ukwezi kwa kabiri muri 2022, Perezida Vladimir Putin avuze ko aze guca ubunazi ndetse no kwirukana ibikorwa bijyanye n'amacakubiri mu butaka bw'Uburusiya na hafi yabwo bwose. Yabyise ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare cyangwa se byihariye bya gisirikare bigamije gusenya igisirikare nyine cyamunzwe ndetse no guca ubunazi. Ibyo bikimara kuba nibwo Uburusiya bwahise bwiyomekaho agace aka Zaporozhye ndetse na Kherson, bitangazwa ko tugiye kwagiye ku ruhande rw'Uburusiya, nyamara ingabo z'Uburusiya zitaradufata. Ni nako leta y'abaturage ya Donetsk ndetse n'iya Luhansk zo muri Donbas zari zimaze kuhorwa n'ingabo z'Abarusiya, ndetse mbere yo gutera ibitero muri Ukraine, Putin yamaze yabanje kwemera ko ibi ari ibihugu cyangwa se leta zigenga ziyomoye kuri Ukraine. Amateka y'ibyo tuzasubiramo twicaye twitonze, ahubwo nabwiraga ubutaka Uburusiya buri kwizihiza. Mu kwizihiza uyu munsi wari wizihijwe ku nshuro yawo ya kabiri, nibwo Perezida Vladimir Putin y'igihugu cy'Uburusiya yateruye ijambo yibasira abo Uburengerazuba, ariko none anahumuriza abo mu gihugu cye n'indahiro zirimo intsinzi itazakuka. Ijambo yatangaje ryagaragaye ko ari video cyangwa se amashusho yabanje gufatwa mbere, cyangwa se banje gufatwa mbere gatoya, hanyuma akajya acishwa mu bitangaza amakuru. Ubutumwa bwe bwari mu rurimi rw'Icyurusiya, ariko turagerageza gushyira mu Kinyarwanda ijambo kurindi nta na rimwe riducitse. Yatangiye agira ati: uyu munsi ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 ni umunsi wo kongera kwiyunga n'abavandimwe mu duce twa Donetsk, Luhansk, izo akaba ari leta za rubanda, ndetse n'uduce tubiri twa Zaporozhye na Kherson twemeye kwiyunga ku gihugu cy'Uburusiya. Hamwe n'umutima umenetse, ndagira ngo nshimire mwese abaturage b'igihugu cyacu kuko bakomeje kubana muri ibi bihe by'agatangaza. Twaciye mu bihe bikomeye muri imyaka ishize, kandi twagiye tugeragezwa bihagije. Ndabizi ko ibihe twisanzemo byari bikomeye, cyane cyane mu gace ka Donbas bamaze imyaka hafi 8 bataryama ngo baguheke. Gusa bari bihanganye kandi afite umutima ukomeye mu gihe bamishwagaho urufaya rw'ibisasu ndetse banagerwaho n'inkota z'umwanzi, ari nako abaturage ba Novorossiya bakomeza gutotezwa. Bahagaze kigabo ndetse bahagarara ku ruhande rw'ingabo zabo bahangana na Kiev iyobowe n'ingenga bitekerezo y'ubunazi ndetse n'ubunyagitugu gashaga
bashakaga kubamara bose ariko ubutaka n'ubutaka bw'amateka n'ubutaka bwatubyaye kandi n'ubutaka bwacu mu Burusiya. Спасибо большое. Большое спасибо. Уважаемые дамы и господа, друзья. Putin yakomeje agira ati ntabwo yigeze duterana abavandimwe bacu ndetse n'abashiki bacu ahubwo twabafashije kugera ku ntego zabo z'igisubizo cy'amahoro kandi dutsinda ikibi. Ubu rero twayavuga ko ibintu byarangiye nta bindi binyoma nta kandi kagambane ndetse no kongera gukinishwa n'abo mu Burengerazuba bw'isi aho mu gihe cyashize babikoraga nk'uko bari gushaka kongera kubikora. Ubu ngubu bafashe igihugu cya Ukraine bakigira koloni cyangwa se baragikoloniza bagihindura akarima kabo bageragezamo ibikorwa byabo bya gisirikare uko bishakiye bashaka kukototera igihugu cy'Uburusiya. Bakoresheje amayeri menshi babiba urwango abacakubiri ndetse n'izindi ngengabitekerezo ziganisha ku makimbirane basira abarusiya bazana intwaro zabo bohereza abacancuro ndetse n'abajyanama batoza ingabo za bazigisha kurwana ndetse no kwica barongera barabikora kuva mu mpeshyi ya 2014 turabareka kugeza ubwo noneho twasanze bitakiri ngombwa ko twakihanganira ako gasuzuguro. Intego yabo nta yindi ni ukongera kwibasira Donbas ndetse n'umwizimbakirwa wa Crimea n'utundi duce tw'Uburusiya. Ibyo byose turabizi kandi ntabwo tuzemera ko bikunda kuko tuzi agaciro k'ubutaka bwacu ndetse n'abaturage bacu. Niyo mpamvu twatangije ibikorwa bidasanzwe byo kujya byo gusubiza abantu inyuma. Спасибо большое. Большое спасибо. Уважаемые дамы и господа, друзья. Хотел бы искренне ayo maranga mutima niyo yatuyoboye kujya muri ibikorwa bidasanzwe bya gisirikare kugira ngo tujye kurengera abavandimwe bacu. Ubu rero turi kurwana hirya no hino kandi navuga ko habayeho Novorossiya cyangwa se kongera kwisanga mu gihugu cy'Uburusiya. Turi kurwana intambara hirya no hino ku mipaka turinda imipaka yacu muri Kursk, muri Belgorod, muri Bryansk ndetse na handi. Abahungu banyu kandi bakaba abahungu bacu barimo barwana kuri Uburusiya bwiza kandi bw'igikundiro. Dutewe ishema n'intwari izacu kandi zikora buri kimwe cyose dushoboye kugira ngo dufatanye kuri uru rugamba. Dushyize hamwe turukongera kugarura amahoro ndetse dukongera tukabyutsa ubukungu n'ibindi bikorwa remezo harimo n'inyubako zo guturamo ku baturage, ibitaro, amashuri ndetse n'ibindi byose biteza imbere imibereho myiza y'abatuye ku butaka bwacu. Abarusiya bose mu bice byose bitandukanye bari gutanga umusanzu wabo uko bashoboye. Haba ibigo bitoya ndetse n'ibinini bikomeje gutanga umusanzu. Dufite abakorera bushake ndetse n'abandi bantu bategamiye kuri leta harimo n'amadini tubagiwe n'inteko nshingwategeko ndetse n'indi mitwe yose iri kugira uruhare rusesuye muri iyi intambara. Bose hamwe ndashaka kugira ngo mbashimire namwe baturage b'igihugu cyacu ko twunze umwe kandi dufite umwuka ukunda igihugu. Ukuri kuri ku ruhande rwacu. Intego zacu zizagerwaho nkuko twaziyemeje nta nimwe tutazageraho. Mwishimire umunsi mwiza w'ikiruhuko nshuti. Mwishimire umunsi mwiza wo kongera kwiyunga. Iryo ni ryo jambo Perezida Vladimir Putin yageneye abaturage bari kora none arigenera abo mu Burengerazuba bw'isi. Impamvu uyu munsi washyizwe ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 nuko mu mwaka ushize ariho habaye amatora ya kamarampaka muri ibi bice bya Zaporozhye ndetse na Kherson maze abaturage bagatora kujya ku ruhande rw'Uburusiya. Aya matora akirangira nkuko
byakumvikana mu burengerazuba bayamaganiye hejuru bavuga ko igihugu cy'Uburusiya cyakoze ubusambo budasanzwe muri aya matora ndetse ko atari akwiye n'umunsi rero umaze kwizihizwa ubugira kabiri dore ko wizihizwa ku nshuro ya mbere wizihijwe ku itariki 30 z'ukwezi kwa 9 cyangwa se nzeri nk'uko abanyarwanda bakwita mu mwaka wa 2023 n'umunsi waje kuba nyine utangizwa n'ibitero bikomeye cyane igihugu cy'Uburusiya cyagabye ku murwa mukuru wa Ukraine ariwo Kiev ariko ntaho ngo byahuriye ahubwo nukomeza